Kurinda ibihingwa amapfa, kuhira mu buryo bw'ibitonyanga. Aya mashusho arasobanura uko bahinga imboga mu gihe cy'impeshyi ukoresheje uburyo bwo kuhira mu buryo bw'ibitonyanga. Ubu buryo bwagufasha gutunga umuryango wawe, bwanatuma ubona imboga z'inyongera zo kugurisha ukinjiriza umuryango wawe. Uzakenera kubanza kubaka ibitanda byo guhingamo. Ureba andi mashusho yacu ku bitanda bahingamo, wiga uko babyubaka mu gutegura aho umuyoboro w'ibitonyanga ushyirwa. Imigende yawe ntabwo izaba miremire nk'iyi. Akenshi izaba imeze gutya. Shyira imiyoboro ibiri y'ibitonyanga by'amazi byuhira kuri buri metero imwe y'igitanda uhingamo. Uzirikane ko imyenge y'amazi mu miyoboro yo kuhira irebeshwa hejuru. Ibi bizatuma buri gihingwa cyakira amazi angana n'ay'ikindi. Ushyire imiyoboro y'ibitonyanga kuri hagati ya santimetero 18 na 20 uvuye ku mpera y'igitanda cy'umurima. Shakira umutekano imiyoboro y'amazi ukoresheje uduti cyangwa ibindi bikoresho ufite. Witonde udacukura umwenge mu muyoboro w'amazi. Hanyuma ubakaho uzashyira ikigega kizajyamo amazi. Ikigega kigomba kuba kijyamo byibura litiro 20 z'amazi. Indiba y'ikigega igomba kuba iri kuri metero imwe hejuru y'umurima. Niba wakoresheje ikigega kinini cyane kivomerera imirima itandukanye, uzirikane ko aho wubakiye ikigega higiye hejuru kandi hakomeye kugira ngo hatangwe amazi yiyongereye. Uhuza imiyoboro y'amazi n'ikigega. Utwike, ukate cyangwa utobore umwenge mu ndiba y'ikigega cyawe ungana n'ingano y'ikigihuza n'umuyoboro. Shyira igihuza ikigega n'umuyoboro ku kigega. Injizamo imiyoboro. Guhuza nibirangira, uzirikane ko ikigega cyawe gitekanye, gihagaze neza, kiziritse neza, imigozi uzirikishe icyo ufite. Hanyuma uhuza imiyoboro y'amazi yuhira n'umuyoboro uvanya amazi mu kigega. Udukoresho twihariye turakenewe. Kata agace ka santimetero 2.5 ku yindi mpera y'umuyoboro w'amazi. Aka gace karaza gukoreshwa ku ntambwe ikurikira. Hinahina santimetero 2.5 z'impera y'umuyoboro. Useseka agace wahinahinnye muri ka gace wakase kugira ngo ukore umusozo w'umuyoboro w'amazi. Imikorere y'imiyoboro y'amazi iratandukana bitewe n'inganda ziyikora. Zirikana gukurikiza amabwiriza yatanzwe n'uruganda rwakoze imiyoboro. Fundikiza ikigega umwenda ushobora gukora nk'akayunguruzo. Uyu mwenda uzafasha gukuramo ibintu byose byatuma akayunguruzo k'umuyoboro kaziba. Uko ukoresha amazi meza niko bigabanya kuba imiyoboro y'amazi yaziba. Ubu noneho ushobora gushyira amazi mu kigega. Uko amazi amanuka mu miyoboro azatangira no gusohoka ava mu myenge y'imiyoboro. Icyiza ni uko utakora indi myenge y'inyongera ku miyoboro. Niba imyenge ukeneye ari mikeya, pfuka imyenge imwe n'imwe ukoresheje udupfuko twabugenewe cyangwa ikindi gikoresho ufite. Ifashisha ahagaragara ikizinga cy'ubukonje mu guhitamo aho utera ibihingwa byawe. Koresha ikiganza cyawe, inkoni cyangwa umwiko mutoya mu gucukura umwobo uhingamo. Tera ibihingwa mu burebure bungana n'aho bigeze bikura. Niba ibihingwa ari birebire, bitere munsi kurushaho. Urugero, ku runyanya rurerure, urutera ku buryo rutwikirwa n'ubutaka kugera ku kibabi cya mbere. Niba urangije kwimuriramo ibihingwa, ni byiza ko wakuzuza ikigega amazi nanone, cyangwa wuhira ukoresheje ibikoresho bisanzwe byo mu ntoki nka rozwari. Aya mazi yandi azafasha igihingwa kuticwa n'ibyakibayeho mu kukimura. Niba amazi ari makeya, uhira ahegereye igihingwa. Hanyuma utwikire ubuso. Sasaho ubwatsi bwumye ku bitanda by'imirima. Isaso izagabanya kuba ubukonje bwashyira mu butaka. Bigabanya ubushyuhe ku butaka, binagabanye kuba hameramo ibyatsi bibi bidakenewe. Buri gitanda cy'umurima gifite ibihingwa 100. Uzakenera gushyiraho litiro 20 z'amazi mu gitondo na nimugoroba. Wibuke ko
igitanda cy'umurima kimwe cyavamo imboga zigaburira umuryango w'abantu batanu cyangwa barindwi mu mpeshyi. Imirima y'inyongera yavamo ibiribwa byo kugurisha ku isoko. Ukoresheje ubu buryo bwo kuhira mu buryo bw'ibitonyanga by'amazi, amajerekani atatu y'amazi ashobora kubyara igitebo cy'imboga. Kugira ngo wongere umusaruro wawe, ni byiza gutera imirongo ibiri y'ibihingwa kuri buri murima uzamuye, nk'uko bigaragara hano. Mu kuhira ukoresheje uburyo bw'ibitonyanga, buri gitonyanga kigirira akamaro igihingwa, ndetse no mu gihe cy'impeshyi umurima wawe ukera. Nukoresha inyongeramusaruro, imirima izamuye y'ibitanda, no kuhira mu buryo bw'ibitonyanga, uzanoza imiterere y'ubutaka bwawe, umwuka n'ubukonje byinjire mu butaka, binazamura umusaruro w'imboga.